Ngo murabizi, abantu mujya mubona abantu bakina karate. Okay, hari ibyo bakora byo biratandukanye. Hari kung fu, hari karate. Murabizi aho bitandukanye? Yes. Mubona kung fu ko iba iryoshye ahanini? Eh. Sibyo? Karate kenshi na kenshi nayo iryoha. Kung fu ni pafu. Ubwo se birimo ayiza nkubiri. Muri kubyumva, buriya umuntu mukuru Ntuzayikine, wakwica abantu. Hariya, sibyo? Ukagwa nka hariya. Fatirana. Nakifuje kubumvisha ko dukeneye ibintu bikabije, bikabya nk'ibyakumva, ariko abakaratika buriya nabo hari uburyo ari babi. Umukaratika uzashobora gukubitwa ibipfunsi 30, abantu bakagenda ari we bafannye, wagera mu rugo wanamukubise ugahita upfa kubera ikintu yagukoreye. Ashobora kukwegera rimwe. Rubanguza nkwaya. Niko système zabo. Rwankubito. Agapfunsi kagakuye hano akagukuza. Umusore w'igikundiro aramwegukanye. Ari we bazi ko wakubise. Amubonye amushaka. Ni kugira ngo tuze guhita dutandukanya izo système. Niba ubifite hano muri drama, mwaje gushimisha abantu, sibyo? Nanjye mudakikwa wa rwaratangabo antera amatsiko. Gusa wa mukarate ushaka kugukubita igipfunsi azambwira uko yahabonye. Kandi abavuye aho ngaho bazi ko umukarate nanjye ngereyo. Make it big, mubigire binini, eh? Niba ugiye gukubita umuntu urushyi rwakuzuye ahantu akakabose, ariko se stage ni ntoya? Ubu ko ndi kuva hano nkaza gutya. Neza. Eh? Movement ayiwe, noneho ko sorry, kwikoreye ntuzi ikibazo n'ukuntu mugenda, murimo muragenda nk'abantu. Aragiye, aragiye, irubanguza nkwaya. Bishatse kuvuga ngo ni nayo ntabwo ubutaha ni njyewe. Ariko dushaka kubona. Nukuri nanjye nzarwubaka rukomeye. Iyi comment, ikintu cyanyu gifite ibice bingahe? Nta bice, ni scène. Mbonetse ko mufite igice Oya, nibyo. mwakozemo ibice byinshi. Oya, ni ama scène Ni menshi. Ama scène. Ni ama scène atatu. Nose mu ikinamico ntitwavuze ko Ni ama scène. Agakino kitwa agakino mu gihe hinjiyemo. Aramujyanye rubanguza nkwaya rwa nkubito uw'igikundiro. Ariko narababwiye ngo don't leave the empty stage. Aramujyanye rwizihirangabo rwa mugenza, imfura mu bahungu. Kuki bitaba tiktak iyo uvuze? Ndabona imyaka nanjye yansatiye, ubutaha ni njyewe. Sinzi n'icyo kintu. Maze ngahesha ishema imiryango, Kiri hano abakobwa. nkitwa umubyeyi mu bandi. Kuki papa ataza ngo asange uwo nkitwa papa w'abana, nkitwa imfura mu babyeyi. Nta byiza byasumba ibyo, nta byiza. Mu ma team yose uko ari abiri mwasize empty stage, empty stage, ariko bivuga ko papa aza kuriya kuntu umwe avamo akaza kugaruka asanga abandi. Sawa. Ngo mwongeremo ako kagufa, mushyiremo iyo drama mu Nagende urubibi rw'igikaka. Twafanaga gakeya, dufana kubera ibitutsi gusa. Nagende rubimbura ibanze. Mwebwe muricaye murategereje. Nagende rubibi rw'igikaka rwa ntabwo. Muza muvuga cyangwa se uwo mwarembeje nagenda umwiza akaba yabatengushye ko yakaje mugifite. Rubanguza nkwaya rwa nkubita ati ndi mudakekwa Ntabwo biba ari bibi, ariko rwatangabo. wari uhimba ugatana. Sindarukanwa n'inshuro mu ishokero rya ngoma, ingano izina zitanze kuvuna Bifasha ko ni ikibazo cyiza bari inyigerana mu mahina. Cyo kwitoza bibera. Nihandagaje mu myaro umwami mucira inkami, inkomereze gwiza mu irasaniro, ababisha mbasumbiriza bataragera ku Menya ngo cyaro. Mbatera icyuke ntibyaba impuha, impundaza nzibashinga mu bitugu. Ndabaherana, ndabaherana, ntihagira n'umutabaruka. Umutware wabo atahanisha vuba, atahanisha vuba, apfushije ingabo yashakaga iyo. Noneho kagezeho biranashira, ati ukabona bari kubatera ku nk'ubu bagiye kubataza kandi twebwe. Turi mu ntara bwiza buzira inenge, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye nanjye n'uwawe, mutima utuwemo nituze, marebatima wa maribu, uri igitego mu bandi bakobwa, yaguhanze niyizikure. Ari bwiza warezwe neza, nzajya nkwitaho guzarya. Turi mu mpararuhungo bwiza buzira intege, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye nanjye n'uwawe, amahirwe yaransekeye kuko mbonye uwo nifuza. Urakanyange ijuru ry'inyamibu ziricyangiro mu matwa, ugera n'ikirize, tuzahore twizimiye. Turi mu ntararuhungu bwiza buzira inenge, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye ntanjye n'uwawe, urukundo rwanjye ijuru ryabeza, wowe mutoni murandirimo seruri yose ku nshuti susurukine zitahe mu mutima wanjye. Nkunda mu bihe bibi ni byiza bindi cyakubabaza. Turi mu ntararuhungu bwiza buzira inenge, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye nanjye n'uwawe. Ako kadege gafite icyo ukoze gufata Turi mu ntararuhungu bwiza buzira inenge, imihigo y'imena turahayishoje. Uhuru wanjye nanjye n'uwawe, turi mu ntararuhungu bwiza buzira inenge. Y'imena urahayishoje uwanjye. Njyewe ndaza twikire. Kubita. None se ko n'ubundi iyo uhunze atagukurikira, ko ahita ahagarara aho wari uri, uriya Kadete kuki utamukubise mwasi? Aramuguranye neza, tujya hariya nawe. Umva, nadashaka, umva, niba adashaka kumwasi nahunga cyangwa anasutame cyangwa yiruke. Cyangwa ahita yicara hasi. None se ubundi umuntu uraka mwagemura, ubu nteye ibuye ntiwaryihisha impamvu muri.